Mvuye kwiba niwo nkuye gusa, inzara kandi iranyishe. Mana yanjye, nta ko bavuze ko urebera imbwa adahumbya, wandebye base nako ni nimba. Uzi ko nibutse urugo rwo hepfo rubamo ingurube, nubwo ndi kubonamo biriya bigare, ikigare cyo kijyanye cyakora buri. Ngende ingurube iriyo, ndarasamo imwe mpita ncika isheni. Ingurube buriya no kuyigurisha ni 20, 25, 30 and so on. Ahubwo ndebe ko reka nigire. Bazanye ivarisi n'amasafuriya n'agatara bacanye ku manywa ya rubanda. Umuzigo wanjye ndawubonye, ariko bisaba gucungacunga. Nuko mpora n'umugore atagandi nyabu. Umuzigo wanjye ndawubonye, gusa iki gitoki cyo ntabwo isigara. Iyo mukurikiye nyirabucyane mu nawe damakazi. Baratsinze, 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 baratsinze! Muramufatire, muramufatire, muramufatire! Mu gitondo nangira akazi ku muburi hashize. Muramufata, muramufata! Imyaka 2 ndagaruka nza mbeshya ngo namburiwe Mbarara, kuko nagiye i Buganda. Ntabwo niba, ntabwo niba, ntabwo niba. Mugifate, mugifate! Weba nta soni! Yibye iki, yibye iki? Oya, yibye iki? Wayimushyiraho amazi ikamurya we! Iki ni igitoki gusa kirimo kiragenda. Eh? Urabona gipfuye, wabona rupfuye. Turakishisha. Yapfa atapfa, ndahamagara polisi. Nawe wamuteze, wamuteze, njye sinanamukubise, ni ukuri kw'Imana. Ahubwo bati ingurube yawe. Njye mfite experience mu kureba abantu Ndahamagara bapfuye. polisi sha, ibyo ngibyo. Hamagara polisi. Ibyo byo gupfa se, gupfa birimo? Yewe, njye nzi kureba abantu bapfuye. Uyu muntu nadapfa arapfa, nadapfa arakira. Cyane cyapfuye. Niwe wamuteze, mana. Ariko ndabirekeraho kugira ngo bigaragare ko yanyishe. We, nyamuneka muzane amazi, we muzane amazi. Aho nubwo yanyibye, nawe mwamukubitanye ubugome. Hamagare polisi. Hamagara polisi. Ikiba cyapfuye. Ariko uvuge ko ari uyu nguyu wamuteze, njyewe nari ndi kwigendera njyewe. Cyane ingurube n'igitoki byose, kijura kibi gusa ko kibana nabira n'igitoki twaryagaho. Ubu agatoki niko gatumye apfa we. Wabona cyapfuye. Oya. Hamagare polisi se. Muhamagare polisi, muhamagare. Eh. Muhamagare uwo muntu wa polisi we. Ubwoba bwanyishe. Oya. Ko ndi gutitira se? Oya, hamagara polisi. Halo polisi, halo. Mwana, wazutse? Hano hari umujura wanyibye. Wazutse, mwana? Ariko ndabona rwose yipfushije, ariko ashobora kuba ari imitwe y'abajura, mwaza mukaturebera rwose. Cyakora Nyakubahwa Fande rwose. Yanyibye ingurube n'igitoki. Vayo, niwe wamuteze. Yanyibye ingurube n'igitoki rwose, mwaza mukareba. Ni umujura ukomeye cyane, ni ruharwa, ni ruharwa inaha. Niyo yapfa mwareba uko twabigenza rwose. Oya, nda ngomba kumusoza. Igisambo mwambwira ni iki se? Yego nyakubahwa Fande, iki nicyo gisambo cyanyibiye ingurube, kinyibira n'igitoki cy'abana banjye baryaga, ariko urabona natwe duhuye n'ibibazo, ntabwo Ngo yapfuye? Urebye Umuntu urebye. wapfuye asa neza, uyu muntu ntabwo yapfuye. Mwebwe abafande wenda mwarabyize, naho twe turabona rwose byarangiye. Igisambo ngo yapfuye? Ashobora gupfa. Ntabwo yapfuye. Fande, reba neza Ntabwo rwose. yapfuye we, byuka, byuka. Afande, utamwica nanone. Yarangiye. Utamwica ubwa kabiri, afande. Byuka, uyu muntu ni muzima. Ni muzima. Ahubwo nimunshakire icyuma gishyushye. Kagende, kagende. Munshakire. Ihute, ihute, uzane icyuma gishyushye sha, ihute. Uzajya kiri hano igice b'ingurube. Munshakire icyuma gishyushye. Ihute rwose, ihute. Apanda, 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 nta. Icyo cyuma gishyushye nkwereke ngo yapfuye, reka nze nkwereke ko atapfuye.